Haleluya, haleluya. Shimwa Yesu, haleluya. Amamara Kristo, haleluya. Himbazwa Mwami, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Himbazwa Kristo, haleluya. Shimwa Yesu, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Amamara Yesu, shyirwa hejuru Mwami. Oh, haleluya. Himbazwa Kristo. Oh, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Shimwa Yesu, amamara Kristo. Turamamaza izina ryawe ryera, turamamaza icyubahiro cyawe, izina ryawe nirihimbazwe. Oh, haleluya. Turavuga ngo uri Imana nyamana, turavuga ngo uri Imana ikomeye, turavuga ngo uri Imana idasanzwe, turavuga ngo uri Imana nyir'ibihe, turavuga ngo uri Imana ishobora byose. Oh, haleluya. Izina ryawe Kristo niryamamare, izina ryawe Yesu niryamamare. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Turamamaza kuri Imana yacu, turamamaza kuri umurengezi w'ubugingo bwacu, turamamaza kuri Imana y'inyamaboko, turamamaza kuri Imana ikora, turamamaza kuri Imana itabara, turamamaza kuri Imana nyir'ibihe, turamamaza izina ryawe ryera. Oh, haleluya. Uhimbazwe Mwami, wamamare Kristo. Oh, haleluya. Turavuga kugira neza, turavuga ko ukomeye, turavuga ko uhambaye. Oh, haleluya. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Singizwa, amamara, shyirwa hejuru, uhimbazwa. Oh, haleluya. Turavuga gukomera kwawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga icyubahiro cyawe, turavuga imirimo yawe. Oh, haleluya. Turavuga kuri Imana, turavuga ko uhambaye. Oh, haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe niryamamare. Oh, haleluya. Ni izina ritubohora, ni izina ridukiza, ni izina ritubatura, ni izina riducagaguraho ingoyi, izina rya Yesu. Oh, haleluya. Niryamamare mu buzima bwacu, kugira ngo ibindi byihaga amazina akomeye bimenagurwe n'iryo zina rya Yesu. Oh, haleluya. Tuvuze gukomera kwawe Kristo, tuvuze imbaraga zawe Mwami, tuvuze kuri Imana nyir'ibihe, tuvuze kuri Imana ikomeye. Oh, haleluya. Izina ryawe niryamamare. Oh, haleluya. Nta yindi Mana ihwanye nawe, uri umunyembaraga. Nta yindi Mana ihwanye nawe, urakomeye. Nta yindi Mana ihwanye nawe, urahambaye. Nta yindi Mana ihwanye nawe, ugira neza. Nta yindi Mana ihwanye nawe, usumba byose. Oh, haleluya. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana nyamana, uri Imana ishobora byose. Oh, haleluya. Tuguhaye icyubahiro. Reka izina ryawe Mwami rihangamure buri kintu cyose kishyiraga hejuru mu buzima bwacu. Oh, haleluya. Urushaho gushimwa, urushaho kwamamara, urushaho gushyirwa hejuru. Oh, haleluya. Uri nyir'ibihe byose, uri umunyembaraga. Oh, haleluya. Himbazwa, amamara, Shyirwa hejuru, haleluya. Tuguhaye icyubahiro, Mana y'agakiza kacu, haleluya. Tuguhaye icyubahiro, wowe uturengera, tuguhaye icyubahiro, wowe udutabara, tuguhaye icyubahiro, wowe uhagaraze mu ruhande rwacu, tuguhaye icyubahiro, oh haleluya. Uri Imana y'imbaraga zacu, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, kuko uri mu ruhande rwacu ntacyo tuzaba, oh haleluya. Izina ryawe nirihimbazwe, haleluya, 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 amen. Imana yacu rero ikomeze kubahwa no gushyirwa hejuru muri byose, oh haleluya. Yubahwe mu buzima bwanjye, yubahwe mu buzima bwawe, yubahwe mu rugo rwawe, yubahwe muri buri kintu cyose gifatanye n'izina ryawe, oh haleluya. Imana yacu yubahwe cyane, ibindi byose bimenagurwe, oh haleluya. Imana yacu, turavuze ngo Imana yacu yubahwe cyane, yubahwe cyane cyane, ibindi byose bimenagurwe, oh haleluya. Ni Imana yo gushimwa, ni Imana yo kwamamara, ni Imana nyamana, oh haleluya. Ikomeze guhabwa icyubahiro rero muri domene zose z'ubuzima bwacu, oh haleluya. Imana ihabwa icyubahiro cyane, oh haleluya. Turacyasenga Imana, oh haleluya, twamamaza izina ryayo ryera, oh haleluya. Nonaha ndagira ngo duhuze ubuzima bwacu n'amaraso meza ya Kristo, oh haleluya, maze haleluya, ingingo z'imibiri yacu zezwe, imyuka yacu yezwe, oh haleluya, ibitekerezo byacu byezwe, oh haleluya. Ayo maraso arushaho kutubohora, oh haleluya, kuduhumanura, kutweza, kuturogora, oh haleluya. Mwami Yesu turagushima, reka amaraso yawe meza, oh haleluya, yongera twuhagire, yongera twuhagire, amaraso yawe mazima, yongera twuhagire, amaraso yawe meza, yongera twuhagire, oh haleluya. Amaraso yawe Mwami nayagotomera nonaha, agenda agende mu mitsi yanyu, agenda agende mu magufa, agenda agende mu misokoro, amaraso ya Yesu Kristo, oh haleluya, nayagotomera nonaha, abahora ubugingo bwanjye, abahora umwuka wanjye, abahora ibitekerezo byanjye, abahora ingingo z'umubiri wanjye, amaraso ya Yesu Kristo, oh haleluya, nambahore nonaha, oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo nambahore nonaha, oh haleluya, nabahora ubugingo bwanjye, nabahora umwuka wanjye, oh haleluya, amaraso ya Yesu, amaraso abohora, amaraso abatura, oh haleluya, nabahora ubugingo bwanjye, nabahora umwuka wanjye, nabahora ingingo z'umubiri wanjye, ndayagotomera amaraso ya Yesu Kristo, oh haleluya, ndagotomera amaraso ya Yesu, oh haleluya, oh haleluya, ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo, oh haleluya. Namenagure imbaraga z'ibyaha muri jye, namenagure umwanda wose warundimo, namenagure ibinyanduza, namenagure ibimpagararamo mu izina rya Yesu Kristo, oh haleluya. Bitanezeza Imana, ibimpagararamo byose bitanezeza Imana bimenagurwe n'amaraso Yesu Kristo, oh haleluya. Nongere kwezwa muri ayo maraso, nongere kubahorwa muri ayo maraso Yesu, nongere kurogorwa muri ayo maraso Yesu Kristo, nongere guhumanurwa muri ayo maraso Yesu Kristo, oh haleluya, nongere gutsindishirizwa muri ayo maraso Yesu Kristo, nongere kubahorwa muri ayo maraso Yesu Kristo, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Amaraso yawe Mwami nanyuhagire, amaraso yawe Mwami nambohore, amaraso yawe Yesu nankureho umwanda, amaraso yawe nyakubahwa nanyeze, amaraso yawe Mwami namumanure, amaraso yawe nyagora ku ngoma, oh haleluya, oh nabohora ubugingo bwanjye, oh haleluya. Umwanzi wanjye atsindwe, amaraso Yesu Kristo antsindishirize, Yesu we, haleluya, amaraso yawe nantsindishirize, maze umwanzi wanjye Satani atsindwe, atsindwe mureba. Mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso Yesu Kirisito angaragareho, antsindishirize umwanzi wanjye Satani atsindwe. Haleluya, umwanzi wanjye Satani atsindwe. Haleluya, umwanzi wanjye Satani atsindwe mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu Kirisito nantsindishirize. Haleluya, umwanzi wanjye Satani mbona atsindwa mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amaraso Yesu Kirisito ambohore, anyeze, ampumanure, andogore, ankureho umwanda, antunganye mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Amaraso yawe Yesu, haleluya, andogore, ambohore, ankureho umwanda mu izina rya Yesu. Haleluya, amaraso yawe Mwami andogore, ampumanure, anyeze, antunganye, ankureho umwanda mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Haleluya, amaraso ya Yesu, haleluya, natunganye ubugingo bwanjye, nabahora umwuka wanjye mu izina rya Yesu. Haleluya, icyo umwanzi Satani yandegeshaga kimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kirisito. Ndacyavuga ngo umwami wanjye, haleluya, atsinde, atsinde, antsindishirize. Haleluya, mu izina rya Yesu. Amaraso Yesu Kirisito ambohore cyane. Haleluya, kandi antsindishirize mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso ya Yesu, haleluya, atubohore cyane, atweze cyane, atubature cyane mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya, amen. Amaraso Yesu Kirisito rero arushaho kutweza, kutubohora, kutubatura, kudukuraho imyanda. Haleluya, turushaho gutsinda umwanzi wacu Satani atsindwe, kandi ayo maraso Yesu Kirisito adutsindishirize mu izina rikomeye rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Turebe ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 103. Haleluya, Zaburi 103, umurongo waho. Haleluya, umurongo wa 3 n'uwa 4 wenda. Zaburi 103 umurongo wa 3 n'uwa 4. Ijambo ry'Imana rivuga ngo niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo, akakwambika imbabazi no kugirwa neza nk'ikamba. Amen. Imana yacu niyo itubabarira ibyaha byacu, ikatubabarira ibyo twakiraniwe byose. Icyo ni icya mbere. Ariko ikindi ngo ni Imana, haleluya, ikiza indwara zacu zose. Haleluya. Imana ibabarira ibyaha byacu, yarangiza igakiza indwara zacu zose. Haleluya. Nagira ngo nonaha, haleluya, tugire icyo tuvuga ku mibiri yacu. Haleluya. Duhagaze muri iri jambo. Haleluya. Ikintu cya mbere ndashaka ko tuvugira ku mibiri yacu, tukavuga ngo ukajya uvuga ngo umubiri wanjye. Haleluya. Ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Icya mbere, si ubuturo bw'indwara. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, haleluya. Ndashaka ko tuvuga ngo umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Haleluya, kuko Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo waho wa 3. Haleluya. Ndashaka rero ko tubyatura tukabishyira mu kirere cyacu. Haleluya, tukabyatura ku ngingo z'imibiri yacu, tukavuga tuti ntabwo umubiri wanjye ari ubuturo bw'indwara. Haleluya, kuko Imana nsenga ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Kaba karwara kanini, kaba karwara gatoya, kaba kubona karimo kitoratoza, turagira ngo tubwire iyo myuka yitwa indwara, iyo myuka yishe inyuma y'izo ndwara zacu. Twongere twamamaze yuko imibiri yacu atari ububiko bw'indwara, atari ubuturo bw'indwara. Haleluya, kuko Imana yacu ari Imana ikiza indwara zacu zose. Iyo ni operasiyo ya mbere tugiye rero gukora. Reka rero tubyamamaze. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, ndamamaza, haleluya, ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Ndamamaza, haleluya, ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndamamaza ko umubiri wanjye atari ububiko bw'indwara, atari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo wa 3. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, zaba izigenda mu maraso, Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaba izigenda mu magufa, Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo wa 3. Bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, kuva mu bwonko bwanjye kugera mu bworo bw'ibirenge byanjye, bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu. Haleluya, mu izina rya Yesu, bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Ndamamaza mu izina rya Yesu, ndamamaza mu izina rya Yesu, ndamamaza mu izina rya Yesu ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, zaba indwara zo ku ruhu, zaba indwara zo mu maraso, zaba indwara zo mu mitsi, ndamamaza ko Imana yanjye, haleluya, ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, haleluya, ndamamaza ko Imana yanjye ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, Imana nyamana, Imana ikomeye, Imana idasanzwe, ndamamaza ko Imana yanjye ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Ntabwo ndi ubuturo bw'indwara, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Oya, ibyo ndabihakana. Ndamamaza bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Zaba indwara zigenda mu ruhu, zaba indwara zifata amaso y'umubiri wanjye, zaba indwara zifata amaso, zaba indwara zifata mu mazuru, zaba indwara zifata mu matwi, zaba indwara zifata umusatsi, ndamamaza ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya, Zaburi 103 umurongo wa 3. Navuze ngo mu izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, haleluya, namamaza ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, zaba indwara zigenda mu magufa, zazifata mu misokoro, haleluya, Namamaza ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, mu izina rya Yesu, mu izina ribohora, mu izina rizima. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Namamaza ko ingingo z'umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Zaburi 103 umurongo wa 3. Bimenyekane ko ingingo z'umubiri wanjye, oh haleluya, atari ubuturo bw'indwara. Imyaka mfite, imyaka nzamara hano ku isi, ndashyiramo iryo tangazo. Oh haleluya. Mwene dashyira itangazo ku myaka yo kurama kwawe, imyaka Imana igutije hano ku isi. Yibwirira itangazo yuko umubiri wawe atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, namamaza, haleluya, ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Imyaka yo kurama kwanjye hano ku isi, namamaza ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Imyaka Uwiteka ntije iyo ari yo yose uko ingana, bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya. Namamaza yuko umubiri wanjye, haleluya, atari ubuturo bw'indwara. Zaba indwara zo mu ruhu, zaba indwara zo mu nda, zaba indwara zo mu buhumekero, zaba indwara zo mu magufa, namamaza ko mu izina rya Yesu umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Imyaka yo kurama kwanjye, menyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo wa 3. Zina rya Yesu Kristo, Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Zaba izigaragara, zaba izitagaragara, Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaba izo nzi n'izo ntazi, Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Namamaza mu izina rya Yesu ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, mu izina rya Yesu. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Namamaza mu izina rya Yesu, haleluya, ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Namamaza ko, haleluya, umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara, mu izina rya Yesu. Zaba indwara z'ikuzimu, ikuzimu bajya bohereza, ndamamaza ko zitazamfata. Byamamaze ko udashyikirwa n'indwara. Indwara z'ikuzimu niho dutangiriye. Indwara ikuzimu bacura bakohereza ku isi, namamaza ko zitazanshikira. Umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Zaburi 103 umurongo wa 3. Namamaza ko Imana yanjye ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Namamaza ko Imana ari Imana ikiza indwara zanjye zose, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Ndamamaza ko, haleluya, haleluya, Imana yanjye ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Za ndwara z'ikuzimu, zimwe zikorerwa mu nganda, mu malaboratwari y'ikuzimu. Haleluya. Mwene dazihakane izo ndwara zikorerwa mu malaboratwari y'ikuzimu. Haleluya. Turavuze ngo mu izina rya Yesu, indwara zikorerwa mu malaboratwari y'ikuzimu, muri za labo z'ikuzimu, mu izina rya Yesu ntabwo zizamfata mpiri. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, izo ndwara ntizizamfata mpiri, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Ndamamaza ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Ndamamaza ko mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, indwara zikozwe muri za labo z'ikuzimu kwa Satani, ku cyicaro gikuru cy'aho akorera, cy'aho yicara, cy'aho atura, ndavuga ngo izo ndwara ntabwo zizafata umubiri wanjye. Mu izina rya Yesu, ndamamaza ko Uwiteka Imana yanjye ari Imana ikiza indwara zanjye zose. Mu izina rya Yesu, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ndamamaza ko umubiri wanjye, haleluya, atari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, oh haleluya. Tugeze ku ndwara za karande y'iwanyu, za zindi za kavukire, ugasanga urarwara igifu kuko iwanyu bakirwara, urarwara imitsi kuko iwanyu bayirwara. Tugiye gusenga Imana indwara za karande zigenda mu maraso yaho uvuka, nazo tuzihakana mu izina rya Yesu. Zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ndamamaza ko umubiri wanjye, haleluya, atari ubuturo bw'indwara, indwara karande zigenda mu maraso, zigenda mu magufa, zigenda zitransfera kuva kuri generasiyo kujya ku yindi generasiyo, kuva ku rubyaro kujya ku rundi. Ndamamaza yuko ntashyikirwa nazo mu izina rya Yesu. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Haleluya. Ndamamaza ko ntashyikirwa n'izo ndwara, haleluya, indwara karande, zina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, izo Satani yajyaga azamura agashaka kuzimbohesha, ndavuga ngo mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, haleluya, haleluya, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, haleluya. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose, indwara karande zankurikiranaga zigenda mu maraso. Haleluya. Indwara karande zankurikiranaga zigenda mu magufa, indwara karande zankurikiranaga zihagarara mu ngingo z'umubiri wanjye, ndavuga ko zitagomba kunshyikira. Uwiteka Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya. Izina rya Yesu Kristo, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, Zaburi 103 umurongo wa 3. Indwara karande zankurikiranaga zajyaga zimfata mpiri, ntizongere kumbasha. Mu izina rya Yesu, indwara karande ntizongere kutubasha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, haleluya. Umubiri wanjye, haleluya, ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya. Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni Imana, ni Imana yanjye, ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Izifata imigongo, izifata imbavu, izifata mu gatuza, izifata amaboko, izifata amaguru, izifata amagufa, izifata imitsi, indwara z'akarande izigenda mu maraso, indwara z'akarande izifata ubwonko, indwara z'akarande izifata amaso n'amatwi, indwara z'akarande izifata amenyo, indwara z'akarande izigenda mu maraso. Na Yesu we, ndavuga ngo mu izina rya Yesu ntabwo zigomba kumbasha. Mu izina rikomeye rya Yesu, haleluya. Ingingo z'umubiri wawe ntabwo ari ububiko bw'indwara. Mu izina rya Yesu, Zaburi 103 umurongo wa 3. Haleluya. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, indwara z'akarande ntabwo zigomba kumfata. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uko zisa kose, uko zitwa kose, imyaka n'ibihe birebire zaba zimaze zigenda mu muryango wawe, ndavuga ngo mu izina rya Yesu ntabwo zigomba kumbasha. Uwiteka Imana yanjye ni Uwiteka Imana ikiza indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo wa 3. Uwiteka we uri Imana yanjye ikiza indwara zanjye zose. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Namamaza imyaka yo kurama kwanjye. Haleluya, haleluya. Ntabwo ari imyaka yo kurwara, oya. Mu izina rya Yesu bimenyekane. Haleluya. Zaburi 103:3. Imana yacu ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara, ntabwo ari ubuturo bw'indwara, indwara karande. Mu izina rya Yesu tubohoke, tubohoke mu izina rya Yesu, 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 tubohoke mu izina rya Yesu. Indwara z'akarande ntabwo arizo zigomba gufata ubuzima bwawe, ntabwo arizo zigomba gufata ubuzima bwanjye. Oya, indwara z'akarande zimenagurwe mu izina rya Yesu. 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 Turacyasenga Imana. Indwara z'intererano, indwara z'intererano ndagira ngo nazo tuzitangazo ko zitagomba kudushyikira. Indwara z'intererano ziva ku barozi, ziva ku barozi babandi barwanya ubugingo bwacu. Indwara z'intererano nazo zidusohokemo. Indwara z'intererano nazo tuzitangazo. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo haleluya. Imana uko yabipanze nuko yabiteganyije, yateganyije ko tugomba kugira imibiri izira indwara. Haleluya, haleluya. Indwara rero z'intererano ziva ku bicaniro by'abarozi, tugiye kuzibwira yuko tutari ubuturo bw'indwara. Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndamamaza Zaburi 103:3. Haleluya. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Ndamamaza ko umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Mu izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Mu izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Mu izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ububiko bw'indwara. Indwara z'intererano, Yesu we, indwara z'intererano ntabwo zigomba kumbasha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Indwara ziva ku barozi batongera bava mu buzima bwanjye ntabwo zigomba kumbasha. Haleluya, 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 haleluya. Indwara z'intererano ntizigomba kubasha ubuzima bwanjye. Haleluya. Ziva ku bicaniro by'abagome. Namamaza Zaburi 103:3. Haleluya. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Indwara z'intererano, izifata amagufa, izifata amaraso, izifata uruhu, izifata mu nda, izifata mu gatuza, izifata ingingo z'imibiri yacu. Indwara z'interera ntabwo zigomba kumbasha. Mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana yanjye ni Imana ikomeye ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Mu izina rya Yesu bimenyekane ko umubiri wanjye atari ubuturo bw'indwara. Umubiri wanjye si ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu, umubiri wanjye ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Namamaza, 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 haleluya, haleluya, namamaza, namamaza. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Haleluya. Indwara z'interera ntizigomba kumbasha mu izina rya Yesu. Haleluya. Nonaha, nonaha namamaza ko indwara z'interera zitagomba kumbasha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, haleluya. Indwara z'intererano ntizigomba kumbasha umubiri wanjye, ntabwo ari ubuturo bw'indwara. Haleluya. Zaburi 103 umurongo wa 3. Uwiteka Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Indwara z'interera nimba hari n'iyamfashe nimenagurwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntabwo indwara z'intererano zigomba kumbasha. Zaburi 103 umurongo wa 3. Imana yanjye ni Imana ikiza indwara zanjye zose. Haleluya. Nonaha menyekane, haleluya, mu myaka yo kubaho kwanjye nzamara hano ku isi, indwara z'intererano ntizigomba kumbasha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Zaburi 103 umurongo wa 3. Indwara z'intererano ntizigomba kumfata mpiri mu izina rya Yesu. Nimba hari n'izari zaratondagiye ubuzima bwanjye nkaba ntari mbizi, nizimenagurwe mu izina rya Yesu, zisandare mu izina rya Yesu. Haleluya. Navuze ngo indwara z'intererano ntizigomba gushyikira ubugingo bwanjye n'ubuzima bwanjye, ntizigomba gufata umubiri wanjye mu izina rya Yesu. Imana yanjye ni Imana ikuraho indwara zanjye zose. Zaburi 103 umurongo ni uwa 3. Haleluya. Ni Imana ikiza indwara zacu zose. Haleluya. Tubohoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Uti mbohoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Uti mbohoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Uti mbohoke mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Mwene data, ntabwo umubiri wawe ari ubuturo bw'indwara, kuko Imana dusenga ari nayo Imana ituye mu mibiri yacu. Haleluya. Ni Imana ikiza, haleluya, indwara zacu zose. Bimenyekane rero, haleluya, ko nta ndwara n'imwe igomba kudufatamira. N'izari zarinjiye mu mibiri yacu zitumurwe n'imbaraga z'Imana nona mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Nagira ngo nakire ubuhamya bwawe gato nyuma yo kwamamaza iyi ntsinzi. Haleluya. Kandi mwene data, aya magambo tuba twamamaje ajya kubamo, akubemo nk'igitsikamutima, akubemo nk'urufatiro. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Akubemo, akubemo, ntukemere ikinyoma cy'umwanzi Satani. Oh, haleluya. Hari uvuze ngo twamamaza Zaburi 103 umurongo wa 3. Ndayuye cyane mwene data, ntihakagire imbaraga y'indwara igufata mpiri mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntihakagire indwara, haleluya, haleluya, ntihakagire indwara, haleluya, igufata mpiri mu izina rya Yesu. Hari umuntu wanditse ngo pastor, ejye nsengera Imana imbohorera inda mbyare neza. Mu izina rya Yesu turagutumaho ijambo ry'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo turagutumaho ijambo ry'Imana rivuga ngo amaboko y'isumba byose aba ari yagushyigikira mu kubyara kwawe. Mu izina rya Yesu kubyara kwawe kube kubyara kurimo amashimwe mu izina rya Yesu n'uburinzi bukomeye. Amina. Arwanditse ati Imana ishimwe, igice cy'umwijima cyari cyafashe amaso yanjye numva cyeyutse. Oh, haleluya. Undi ati ubwo twasengaga nabonye umuntu asa Nushaka kunamika ikiko cy'ibishyimbo, mu izina rya Yesu ibyo bicaniro bitsindwe, bisandarane na ba nyirabyo. Undi ati haleluya, nyuma y'aya masengesho ndayuye cyane, ndinanura cyane. Undi ati turasenze, ibyari bishinze mu dutsinsino twanjye twombi bimeze nk'inyuma birakize burundu, nabisubije wabinyoherereje. Haleluya, Imana yacu ihimbazwe. Haleluya. Undi ati nanjye nayuye turangije gusenga, mubohoke mwese mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imana yacu rero ni Imana ibohora. Reka nkubwire, byamamare ko ingingo z'umubiri wawe Satani atagomba kuzikiniramo. Ntabwo umubiri wawe wose Satani akiniramo. Haleluya. Menyekane ko imibiri yacu atariyo Satani aza akiniramo. Oya, mu izina rya Yesu Imana yacu ikomeze gushyirwa hejuru. Haleluya, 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 haleluya. Hari ngo pastor umukozi ejo yatwibye ibikoresho byo mu rugo, mumfashe gusenga Imana itugarurize ibyacu. Tumutumyeho umwuka w'Imana waka umuriro kugira ngo imbaraga z'Imana ziba arizo zibakiza kunyagwa mu izina rya Yesu. Hari wanditse ngo amazuru ndumva yazibutse, Imana yacu ishimwe. Undi ati nasengeye umwana wanjye amaze iminsi 3 ajya ku ishuri, yagera ku muryango akanga kwinjira, akarira cyane. Imana imubohore mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Undi ati pastor ndashima Imana ko abana banjye bakize uyu munsi bakaba basubiye ku ishuri, kandi indwara z'ikuzimu zitazongera kubafata, barashinganye. Haleluya. Imana yacu rero ni Imana ikomeye. Reka tugire indwara runaka uvuma uti wa ndwara we ntuzangeraho. Uvuma indwara uvuga uti wa ndwara we ntuzangeraho. Nimba yari yaratangiye no kuba mu mubiri wawe, uyivume ntikarame mu mubiri wawe, itumuke, iyoyoke. Tuvume indwara ziyoyoke zive mu mibiri yacu, tuvume indwara ziyoyoke. Haleluya, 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 haleluya. Hari umuntu wanditse ngo hari umurozi utumereye nabi, ngo yarateje umwana umuriro none arakize. Oh, thank you Jesus. Oh, haleluya. Tugiye kuvuma indwara ziyoyoke, ntizizadushyikire, cyangwa se nimba zabaga no mu mibiri yacu ziyoyoke. Oh, haleluya. Tuvume indwara. Oh, haleluya. Wowe uragenda uvuga indwara wumva ushaka, uyivuma uti wa ndwara we ntuzakandagira mu mubiri wanjye, kandi nimba yari irimo iyoyoke, ubura aho igiye mu izina rya Yesu. Oh, haleluya. Reka tuvume indwara, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turavuma indwara z'ibyorezo zajyaga zifata, zikunze gufata abera b'Imana. Turavuma izo ndwara ntizizigere zidushyikira. Turavuma indwara ya diyabete mu izina rya Yesu Kristo, ntizashyikire ubuzima bwawe. Kandi nimba hari uwo yafashe, iyi niyoyoke, niyoyoke, niyoyoke mu izina rya Yesu. Indwara ya diyabete turayivuma, ndayivumisha izina rikomeye rya Yesu Kristo ngo iyoyoke mu izina rya Yesu, ntizafate ubuzima bwawe, ntizashyikire ingingo z'umubiri wawe. Kandi nimba hari uwo yafashe muri twe, muri aba turimo dusengana nawe, niyoyoke mu izina rya Yesu. Turavuma indwara ya sida mu izina rya Yesu, ntizafate ubuzima bwawe. Kandi nimba hari uyirwaye muri twebwe aha ngaha, niyoyoke mu izina rya Yesu. Niyoyoke wari uyirwaye abure aho igiye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Turavuma indwara ya kanseri mu izina rya Yesu, ntizigere ishyikira ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ndavuma indwara ya kansa mu izina rya Yesu, ntizigere ishyikira ubuzima bwawe. Nimba hari uwayirwaye muri twe, niyoyoke mu izina rya Yesu, niyoyoke ishire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Turavuma Indwara ya pararize n'amastroke, mu izina rya Yesu, ntibizigere bidushyikira mu izina rya Yesu. Kandi niba hari uwo yafashe, niyoyoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Turavuma indwara z'imyijima, amahepatite, za hepatite mu moko yazo yose, mu izina rya Yesu turazivuma ziyoyoke mu izina rya Yesu, ntizizadushyikire. Nimba hari uwo zashyikiriye, ntiziyoyoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Turavuma indwara, haleluya, mu moko yazo yose. Turavuma imitsi za arthrite na za rhumatisme n'ibindi byinshi by'ibirwara abantu barwara ntibagire amahoro. Ndavuma ibyo birwara by'ikuzimu mu izina rya Yesu. Ndavuma ibyo birwara mu izina rya Yesu Kristo, ntibizashyikire ubuzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Nimba hari uwo byafashe muri twe, ntibiyoyoke mu izina rya Yesu. Za sinusite, amabronchite, za asima n'ibindi birwara bifata ubuhumekero, turabivuma ntibizashyikire ubuzima bwawe. Ndabivuma ntibizashyikire ubuzima bwawe. Kandi nimba hari n'uwo byafashe, ntibiyoyoke mu izina rya Yesu. Amaso, indwara z'amaso, indwara z'imigongo, indwara usanga zivunagura amagufa yacu, turavuma izo ndwara n'imbaraga zazo izina rya Yesu, ziyoyoke. Nimba zafashe, ziyoyoke. Indwara zifata ubwonko, indwara zifata umutwe, mena kuri ibyo birwara by'ikuzimu biyoyoke. Ndabivuma ntibizashyikira ubuzima bwanyu. Kandi nimba hari uwo byafashe muri twe, ntibiyoyoke mu izina rya Yesu. Turavuma ibyo birwara, kurwara impyiko, hari abarwara amara, hari abarwara ibifu, hari abarwara imyijima, mu izina rya Yesu vuma izo ndwara ntizizashyikira ubuzima bwanyu. Kandi nimba hari uwo zafashe muri twe ahangaha, mu izina rya Yesu ziyoyoke, ziyoyoke, ziyoyoke mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ziyoyoke ibirwara, yoyoke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha. Haleluya. Ziyoyoke indwara, ziyoyoke indwara zo ku ruhu, izo izifata imisatsi, izifata amenyo, izifata mu kanwa, mena kuri ibyo birwara ntibizashyikira ubuzima bwawe, nibiyoyoke nonaha, nibiyoyoke. Izo ndwara niziyoyoke zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Indwara zifata mu myanya y'ibanga mu buzima bw'abagabo cyangwa mu buzima bw'abagore, turazivuma ntizizashyikira ubuzima bwacu, ziyoyoke zina rya Yesu. Nimba hari uwo zafashe, niziyoyoke. Indwara z'ibibyimba mu nda, indwara z'ibibyimba mu mabere, indwara z'ibibyimba mu bwonko, indwara z'ibibyimba mu mitsi, ntiturazivuma ntizizashyikira ubuzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha. Nimba hari uwo zafashe, ziyoyoke hehehe zina rya Yesu Kristo. Nimba hari uwo zafashe, ziyoyoke. Ibirwara by'ibyorezo, haleluya, bimenagurwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ntihazagire icyorezo gifata ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 amen. Mwene data, indwara yose wari urwaye niyoyoke. Nimba hari indwara wari urwaye, niyoyoke nonaha mu izina rya Yesu. Iyoyoke ishireho, iyoyoke ishire burundu mu izina rya Yesu. Kandi bimenyekane yuko, haleluya, tudakorwaho. Haleluya. Ibindi byarimo byitoratoza, indwara zadutse, haleluya, nizitumuke mu izina rya Yesu, ziyoyoke. Haleluya. Ntizizigere zidushyikira, ahubwo niziyoyoke. Haleluya. Indwara rero mu moko yazo yose mu izina rya Yesu, niziyoyoke mu izina rya Yesu. Bya cholesterol, amakanseri, za rhumatisme, ama asima, ibifata ubwonko, ibisazi, za autism, mena. Haguruka ibyo birwara mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, turabivuma. Haleluya, nibiyoyoke mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Za anémie n'ibindi birwara byinshi mu moko yabyo yose, menagurwe mu izina rya Yesu, menagurwe mu izina rya Yesu. Ibyo birwara biyoyoke mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Imana yacu ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru. Turindwe ibyo birwara, ntibikabe mu mibiri yacu cyangwa ngo bibe mu ngo zacu. Oya, mu izina rya Yesu tubohoke. Haleluya. Reka rero tugana ku musozo, dushima Imana, umwaturaho umugisha. Haleluya. Uraza wenda kwandika message y'ubuhamya nimba ubufite, turaza kubusoma. Mwami Yesu, turagushima kuri Imana itugiriye neza, turagushima kuri Imana ikomeye, turagushima kuri Imana itubahoye cyane. Haleluya, izina ryawe niryamamare kandi izina ryawe nirishyirwe hejuru. Haleluya, turasabira umugisha mwene data wabonetse muri aya masengesho, buri muntu wese wabonetse muri aya masengesho tumusabiye umugisha w'uburinzi. Mwene da urindwe, urindirwe mu maraso Yesu Kristo, urindirwe mu mbaraga z'Imana. Uwiteka akurinde nk'uko arinda imboni y'ijisho rye mu izina rya Yesu. Waba uri mu kazi, Uwiteka akurinde. Waba uryamye, Uwiteka akurinde. Waba usenga, Uwiteka akurinde. Turavuze ngo mu izina rya Yesu, haleluya, tugusabiye umugisha wo kugira ubuzima buzira indwara mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ineza y'Imana ifatane n'ubuzima bwawe, kugira neza kw'Imana y'inyamaboko ufatane, haleluya, imibereho yawe. Haleluya, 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 haleluya. Imana yacu ikomeze gushyirwa hejuru. Haleluya, ineza y'Imana igendane nawe, ubuntu bw'Imana bugutwikire, buguheshe ibyiza mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya.